Fisi wavandimwe tugeze ku musango wo kubanza kumenya isano iri hagati y'aba bantu, kuko haramutse harimo isano ntago tubyemera, ntago na Yesu yigeze abyemera. Twabaza abari hano, twareba nka nyirasenge w'umukobwa agatambuka akabanza kaza akareba aba bageni ko hari aho yaba bazi, wazi ugatambuka ukabanza ukareba, tukareba ko abageni hari aho waba ubazi. Aba bageni hari ahantu waba ubazi. Murakoze cyane. Aba bageni ndabazi, iyo umukobwa wanjye ntacyo bapfana rwose. Sawa, murakoze gusubira mu byiciro byanyu. Kristu Yezu Mwami, nk'uko byanditswe na Mutagatifu Mindboy, hari amasezerano mugomba kubanza kugirana ndetse no kubanza kureba ko mwese muyujuje. Mutagatifu Mindboy yaragize ati, ntihakagire umukobwa ushyingirwa cyangwa usezerana imbere y'Imana adakunye, muko uhora kunye.